Reka twongere tubasuhuze abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima muherereye amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba bw'isi. Bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima twahereye ku kiganiro kivuga gucika intege. Kuko ni ibiganiro by'uruhererekane tugiye kubagezaho hamwe na Dr. Nzeyimana Innocent akaba ari muganga w'inzobere mu ndwara zifata umuyoboro w'inkari, impyiko ndetse n'imyanya myibarukiro y'abagabo. Ariko ku muyoboro w'inkari n'impyiko ni ku bantu bose muri rusange, yaba abadamu, yaba abagabo, yaba abana, akaba ari n'umuyobozi mukuru w'ibitaro bya MBC. Parti 2 cyangwa igice cya kabiri cya bino biganiro by'uruhererekane tugiye kubagezaho ku ngingo ijyanye no kubura ubushake. Mu kiganiro cyatambutse cyabanje cyo gucika intege, mwumvishe ibimenyetso bitandukanye, ikibitera, ibi bitera kubura ubushake no gucika intege bigenda bihuza ibintu byinshi cyane. Niyo mpamvu umuntu ukurikiye kino kiganiro cyo tumushishikariza kuri YouTube channel yacu ari y'ubuzima buzima TV no gusimbukira no ku kiganiro cyabanje cyo gucika intege, kuko ikibitera birabihuje, ibimenyetso birabihuje, ariko harimo itandukaniro. Kuko kubura ubushake ni wa muntu uzabura ubushake ata muri rusange ataratangira igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Noneho gucika intege ni wa muntu uzatangira gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina muri rusange yageramo akabura ubushake bariko tubyita noneho. Urikumva ko ni ibintu byuzuzanye. Niyo mpamvu kino kiganiro twagibakoreye mu buryo bw'amaseri cyangwa mu buryo bw'ibice by'uruhererekane. Ikiganiro cyo kuri uyu munsi noneho tugiye kubagezaho ni ikivuga kubura ubushake. Ntabwo mwa kino kiganiro ndi jyenyine nk'uko nabivuze, ndi kumwe na Dr. Nzeyimana Innocent, akaba ari umuyobozi mukuru w'ibitaro bya MBC biherereye mu Biryogo hano I Nyamirambo hirya y'umusigiti, aho tuje kumubarebera kugira ngo tubagezeho ibijyanye no kubura ubushake. Bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, tubibutse ko mwa kino kiganiro turi kumwe n'umuryango nyarwanda ANSP Plus, akaba ari umuryango ushinzwe gukumira ndetse no kurwanya virusi itera sida no gufasha abagize ibyago cyangwa abahuye n'ibyago mu kwandura virusi itera sida, binyuriye mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC ku nkunga y'ikigega cy'isi Global Fund, nk'uko bari buze kubashyiriramo ubutumwa mukabwumva. Noneho twagira ibyo twumva ku bijyanye no kubura ubushake. Umwanya ni wa Dr. Murakoze cyane kumpa ikaze na none ku buzima buzima. Nk'uko bivuze, nitwa Dr. Innocent Nzeyimana, nkaba ndi inzobere mu ndwara, ntabwo ari zifata abagabo gusa, ahubwo ni indwara zifata impyiko n'inzira z'inkari zose ku bantu bose, harimo n'abagore n'abana, hanyuma kongeraho indwara zifata imyanya myibarukiro y'abagabo, niho aho haba umwihariko ku bagabo, imyanya ndangagitsina ndetse n'imyanya myibarukiro yabo, nibyo tureba. Twabonye ko kubura ubushake, gucika intege, ni igihe igikorwa cyatangiye cy'imibonano mpuzabitsina, noneho umuntu yageramo hagati agacika intege. Noneho kubura ubushake ni igihe noneho icyo gikorwa nyirizina kitaratangira. Umuntu ashobora kuvuga ati kubura ubushake byo nyirizina byaba biterwa n'iki? Ngira ngo nabivugiye hamwe kubera ko n'ibintu byose bifitanye isano. Urumva umuntu wabuze ubushake ntabwo ashobora gukora igikorwa kibona mpuzabitsina, cyane cyane umugabo, nubwo no ku mugore ariko bimeze, ariko we nibura bishobora kumubangamira ariko bigakunda, ariko ku bagabo ntibyikunda mu gihe umuntu atagize ubushake.
no kuvuga hari impamvu zo niziriya navuze birahura zira zose zishobora gutuma umuntu abura ubushake ariko yenda habaho uburyo butandukanye twe nk'abaganga tubitandukanya bitewe n'impamvu uko umuntu ashobora kubura ubushake bwo mbese ntagire umurego ariko afite ubushake we bwo kuba yakora igikorwa ariko bikanga umurego ukabura impamvu zabitera niziranagarutseho ariko hari noneho no kuba byakwanga ariko n'umuntu adafite ubushake na gato mu mutwe mbese akaba yumva atanabishaka nabyo birashoboka hanyuma habaho n'ibindi bice bitandukanye umuntu ashobora kugira ubushake ariko ntarangize cyangwa se akarangiza ni kategori zitandukanye ariko impamvu zibitera zo ni ziriya navuze ziri kuba umuntu afite ibibazo byamuhangayikisha cyangwa se n'uburwayi bumwe na bumwe nka buriya nagarutseho bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima tugana ku musozo w'igice cya kabiri cy'ikiganiro twakoranye na Dr. Nzeyimana Innocent twakoranye ibiganiro byinshi cyane ariko ni ibiganiro twakoze mu buryo bw'uruhererekane ikiganiro cyo kubura ubushake ntabwo twasoza tutamushimiye ku murava n'ubwitange agira mu guharanira icyatuma abamugana ndetse n'abagana ibitaro bya MBC ayoboye muri rusange bagira ubuzima buzima kuko ibitaro bya MBC ni ibitaro bifite abaganga b'inzobere mu by'ubuzima muri serivisi nyinshi zitandukanye abagabo mudukurikiye cyangwa igitsina gore abantu bose mudukurikiye icyo tubashishikariza ni ukwihutira kujya kwa muganga habegereye abageze ku rubuga rwacu bwa mbere icyo tubashishikariza tunabasaba ni ugukora subscribe mukabisangiza n'abandi bityo bakarushaho kugira ubuzima buzima njye mwari muri kumwe n'Imana Ishimwe Rene Sadiki mukomeze mugire ubuzima buzima mu gihe turi kubategurira igice cya gatatu kivuga ku buremba ese rosine na Bosco mwamufite amakuru ku buzima bw'imyororokere ku buzima bw'imyororokere natwe urubyiruko dukwiriye kwifata byakwanga tugakoresha agakingirizo kuko imibonano mpuzabitsina idakingiye dushobora kwanduramo indwara nyinshi zitandukanye nk'urugero virusi itera sida ndetse n'izindi ukeka ko hari ahandi waba wanduriye virusi itera sida wakihutira ku ivuriro rikwegereye bakagufasha byihuse rubyiruko rugenzi rwanjye twirinde ibiyobyabwenge ndetse n'ibisindisha bishobora kudushora mu gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye bikatuviramo gutwara inda zitateganyijwe ndetse no kwandurira indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ubu butumwa mu mugejwaho n'umuryango nyarwanda wita ku bafite virusi itera sida no gukumira ubwandu bushya ANSP Plus ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC ku nkunga y'ikigega cy'isi Global Fund